Inzu zigera muri eshatu iduka yari afite muri karitsiye komerisiyare zihagaze ngo amafaranga angana na miliyoni 70 z'amanyarwanda ngo niyo amaze kugendera mu mikino y'amahirwe yakinaga na Kampani ya FORTE BET. Gusa uyu muturage avuga ko nyuma y'ibyo byose ngo yaje gusheta ibiceri 200 gusa agashyira amakipe arenga 40 mu cyumweru gishize akaza kurya amafaranga angana na miliyoni 16. Ariko kugeza ubu ngubu iyi Kampani ikora ibijyanye n'imikino y'amahirwe ngo nta kintu na kimwe yigeze imuha kugeza ubwo afashe umuryango we akajya kuri iki cyicaro cya FORTE BET giherereye ahazwi nko mu gisimenti. Akavuga ko ngo no mu nzu yabagamo ngo bayimwirukanyemo agafata umwanzuro wo kuza gucumbika kuri iki cyicaro. Ruva mwabo Bosco ubi nibyo yatangarije BTN TV. Zipari njya miliyoni 16 n'ibihumbi 512 ku wa gatanu nza kwishyuza. Nje kwishyuza barambwira ngo genda uzagaruka ku wa mbere. Ku wa mbere ndagaruka barambwira ngo genda uzagaruka ku wa gatatu amafaranga uzasanga ari ku meza. Ndahageze barampakanira ngo ntibyari byakunda kandi abo twakoreye amapari imbere barabishyuye. Sinzi ikibazo batanyishyura. Ndi hano n'umuryango wanjye nabo banze kuhava kuko bamaze kunzi inzu zirenga eshatu mbandiye nka miliyoni 70 kuko nari mfite n'iduka muri karitsiye komisiyari bararitse. Mfite n'inzu hariya mu gakinjiro hari imbere y'urwibutso mu kagari kakora niho ndayigurisha bararitse. Nkomeza mpatiriza niyo mahirwe naringize ntabwo bari kumpa amafaranga yanjye. Nari nabetingiye amakipe 40 hajeho miliyoni 50 n'ebyiri basubikamo eshatu banyereka ko bampa 16 n'ibihumbi 512 niyo mafaranga bagomba kuma n'ipari yanjye ndayifite. Ku ruhande rw'umugore we nawe avuga ko ngo ibingibi bikomeje kugenda bibateza ubukene mu miryango kugeza n'ubwo abana ngo hashize igihe kingana n'ukwezi ngo batarasubira mu ishuri bitewe n'uko nta mafaranga yo kwishyura ngo bafite. Ngenda babwira nti abana ntibarimo kwiga dufite ikibazo baravuga ati nimutahe n'ubundi ni iminsi ngahe mwihangane none turahageze ngo ejo ngejo ndababwiye ntejo hahora rejo mwaretse abana bakajya kwiga nkabona ibikoresho by'abana babyanze. Si uyu muturage gusa kuko hari na mugenzi we twahuriye aho yaje kwishyuza iyi Kampani ya FORTE BET nawe avuga ko yayiriye arenga miliyoni 6 ariko bakaba batarigeze bayamuha akaba akomeje nawe gusiragira. Ikibazo mfite narabetinze pari ibihumbi miliyoni 6,329 n'ibiceri 444 nje kwishyuza ku wa gatanu bambwira ko ngomba kugaruka ku wa gatatu none ku wa gatatu ndahageze barabanga nta mafaranga bari bumwe ngo ntayahara. Ku ruhande rw'abaturage bifuza ko bahabwa amafaranga yabo kuko nabo ubwabo ngo bamaze kuribwa amafaranga atari make n'iyi Kampani. Ntabwo dufite aho kuba aho kuba ntaho ibyo nari mfite byose narabigurishije nta kintu mfite. Bifuza ko bampa amafaranga yanjye kuko n'umuryango wanjye urahari n'abana banze kuhava. Ku ruhande rwa Mugabo Steven ni umuvugizi w'iyi Kampani ya FORTE BET kuri mikoro za BTN TV yadutangarije ko abaturage wo kubariye amafaranga ariko ngo bagize ikibazo cy'uko mu cyumweru cyashize ndetse n'iki turimo ngo hamaze kuribwa amafaranga menshi cyane ngo bityo ngo kuyarutira bayakura ku mabanki bitari gukunda. Yizeza aba baturage ko baza kubona amafaranga yabo mu minsi ya vuba. Amafaranga koko abaturage barayatsindiye sibyo ariko habayemo ikibazo ntago nabyita nk'ikibazo ni igisubizo ahubwo mbere na mbere ahubwo nababwira felicitation ku bantu bose batsinze. Habayeho gutsindira amafaranga menshi abantu benshi cyane batandukanye bagenda batsindira amafaranga atandukanye bityo rero haza kuzamo ikibazo kuko iyi ni kompanyi iri internationale mpuzamahanga nimba ariko nabivuga hari amafaranga baba bagomba kuba bafite kuri konti zabo hari n'amafaranga ntarengwa bagomba kubikuza. Ibyo rero byose ni ibibazo byahuriranye uri kumva ni ibibazo byahuriranye urumva nimba tuvuga urugero hari amafaranga utagomba kubikuza ntarengwa. So rero ikintu cyabaye byasabye yuko bakurura amafaranga ku makaunti yabo yo mu mahanga. Ibyo nibyo rero byafashe igihe kuko amafaranga turi kuvuga ku bantu benshi ntabwo ari ikibazo cy'umuntu umwe babiri ni abantu bagera muri 20. Ikintu rero twebwe turimo ni uko turimo turakusanya amafaranga yabo cyane yuko dufite n'ahantu n'itegeko ritwemerera
Itegeko rivuga ko tugomba kwishyura mu minsi twemerewe iminsi 60 bitewe n'ibibazo nk'ibi ngibi. Igikomeje kubababaza cyane nuko abo baririye amafaranga rimwe nabo bo ngo baje kuyabona ariko akaba bakomeje gusiragizwa n'iyi kampani mu gihe ubuyobozi bw'iyi kampani bwo buvuga ko mu byumweru bibiri gusa bamaze kuribwa agera kuri miliyari y'amafaranga y'u Rwanda, bityo ngo aricyo kibazo ngo nabo bagize. Ubu hafi miliyari bamaze kuzirya tukivugana gutya. Ndikuva 600 nyine ni aho ni precision ariko hafi miliyari rwose ejo bundi hari hiteyemo nampe dijana hafi miliyari ubu ngubu rwose irimo. Ngendi Jeremy iradukunda, iyi ni BTN TV mu mujyi wa Kigali. Ibi byobo bibiri mubona inyuma y'iki kigo cya groupe scolaire Bucyugyu giherereye mu kagari ka Bujyugyu mu mudugudu wa Rebero mu murenge wa Muyumbu mu karere ka Rwamagana. Ibi byobo nibyo bavuduriramo amaziranoki y'abanyeshuri biga muri iki kigo, bityo ngo imvura yagwa cyangwa se byamara kuzura ngo bigashoka rwagati mu baturage. Bya bintu cyane ahubwo bizatera ibintu by'uburwayi bukaze nk'abana babagenda ubona ni mu muhanda. Izo bundi bwashize mu mise n'izubone bibishize yaje gihano kuri nonzu agira kuri nonzu amanuka hepfo ajya mu baturanye bandi ayo mazira ntukiyerenze yerenze amatoilette n'amazi bivanze. Ni ukuvuga ngo ni ikibazo gikomeye n'abantu badatuye muri iyi site ikigo kirimo iyo bahatambutse. Ni ukuvuga ngo twe tutarabimenya ko tuhageze vuba twajyaga twumva bazidiye tukumva umunuko hanze kwamara kumva mu mazu yacu tukisakaye se n'ibyahapfiriye tutaramenye ibyari byo twazamuka twagera hano tugasanga noneho abaho benda kumererwa nabi cyane. Imvura iragwa birameneka bimeneka mu muhanda dufata amazi dusukaho turakubura biranga abana urumva ese twebwe niba tumere gutya abaharerera bo nabo bafite ikibazo byo mwanda byo. Hari nabo tutari tubizi twumvaga muri karitsi hawo umuntu uko hari umwuka mubi twayatubwira ibyo ari byo tukisakasaka tuzi ko nari byabyabiye iwacu nyuma rero tuza kubona ko ari umwanda w'ikigo. Ubwo rero tujya numva ngo duhumeka umwuka mubi biba byuzuye cyane nk'iyi mvura iguye biruzura. Aha kandi aba baturage nibo bahera basaba ubuyobozi bw'iki kigo ndetse n'ubuyobozi bwite bwa leta kuba bwabafasha ngo akabazanira imodoka zabugenewe zigenewe kuvidura ubwiherero aho kugira ngo bajye babuvidurira mu baturage rwagati. Ujyanye n'aya mazina ntoki twifuza ko nzanumva ko ari imodoka za piti vidura niko babyita babasha kuzana bagashyiramo imipira igakogota noneho bakogota bakabijyana aho bagomba kubijyana. N'ubundi icyo bakora kibyobo ntabwo bihagije. Bikwiye kuba hafatwa icyemezo ku bayobozi b'ibigo bagahamagara imodoka zibividura bakajya baviduza bitaragera ubwo byuzura kugira ngo bitaze kubangamira abaturage n'abana. Ababyeyi kandi bavuga ko bo ubwabo ndetse n'abana babo ngo bagende barwara indwara zitandukanye ziturutse kuri uyu mwanda. Indwara zo ntago zabura kuko umwanda tutozwa kugira isuku bityo byagenze gutyo nta suku ibiriho. BTN TV yifuje kuvugisha umuyobozi w'iki kigo cy'amashuri gusa n'ibyadukundira ibyatumye duhamagara umuyobozi w'akarere wungirije ushinzwe imibereho myiza y'abaturage Madame Umutoni Jane ku murongo wa telefone yadutangarije ko iby'ibi byobo koko bihari ariko ngo babicukuye mu murima mu rwego rwo gushakisha uburyo ki ngo bakuramo ifumbire muri uyu mwanda naho ngo ibindi bibazo bigenda biterwa n'ibi byobo nk'aho amaziranoki ashoka rwagati mu baturage ngo bagiye kubikura kirana ndetse kandi bakanasaba ubuyobozi bw'iki kigo ngo kuba bwatera umuti muri aya maziranoki ngo ku buryo atagira impumuro mbi cyangwa ngo abayatera indwara runaka mu baturage. Ahantu ho kuvidurira kugira ngo nawe akore ifumbire noneho ubwo ndi bukurikirane ni ukuri ko tagira imiti itunga nta masazi nta muntu nibyo bintu ntabashije kubonera amakuru ariko nuko twagushimira ntabwo nari nzi yuko banakompleninga bashaka kukompleninga bari mu kuri tugatabara mu buryo bwo kugira ngo nawe yihutishe kubona imiti cyangwa se baba batari mu kuri ayifite twakorera inama tukabibabwira. Ikindi kandi ngo bagerageje kwegera ubuyobozi bw'iki kigo ariko ngo babwire umuyobozi w'iki kigo ngo nagire ikintu na kimwe abafasha
babwira ndetse n'ubuyobozi bw'inzego zibanze muri aka gace nazo ngo zikabirengagiza ariho bahera basaba ubuyobozi bwisumbuye kuba bwamanuka bugategeka ubuyobozi bw'iki kigo kuba bapfuka iki cyobo baviduriramo amazerano kidore ko ashobora no kugwamo abana babo babakenera hafi aha ndetse kandi ngo bakaba banagishakira igisubizo kirambye. Nje ndi Jeremy Iradukunda, iyi ni BTN TV mu karere ka Rwamagana ho mu burasirazuba bw'u Rwanda.